ngo yari gifite gahunda yo gukomeza kurema ariko ngo ibona ntiyaremera mu mazi iguhera akazi muri ari amazi aho uzakora ariho bazagusambanya bakakwanduza virusi wakwitonza akabanza akavamo ukicara mu ntebe yeje ndaryiga ntangira uwo munsi Imana irambwira ngo si urugo nguhaye ni ishuri nuryiga neza ukarisosa nzaguha ikamba ry'ababyeyi nshuti yanjye ndakumenyesha ko itorero rishingiye ku muryango mushumba ndakumenyesha ko igihe cyose uzabona icyacumi kiba dabuna ukabona amaturo yafininiye hari ahantu bipfira wa mugabo iyo byapfiriye mu nze pfiriye hano ntibishobora gukunda ngira ngo mbwire abagabo bari aho nta mugabo w'inganzwa uzajya mu ijuru ntawe nta mugabo w'inganzwa uzajyayo tuvuge ngo amen ntushobora kurengana metero ziri wowe mwanyemereye tugasoma ijambo ry'imana ku ejo turi kumwe ntawe ntawe ushobora gutese igihe marigarita kikuyoboza telekomande jama manuka tambika ryama iyo rose icara wajya hese sha wambwira ngo ubwo bwanwa bumaze iki iteraniro ndarikira nizi shuri bita urugo naje gusanga ijambo urugo donc urugo ijuru ni inyuguti zingana ndakumenyesha ko nubona urugo rukunaniye ukananirwa na Matiyasi na Bosiko wishake waba waramukuye mu kabari mwarahuriye mu mingoti ntibiturenga ukabona rakunaniye ijuru ry'abagabo aba batatu ntiwaregeramo gutese ntabwo bishoboka utarubaha uriya mugabo Imana utarabona ntiwayihagarara imbere abagore batangiye kurakara kubera ko buriya bavuga ngo karushya isaba ndavuga akazi ako shamwakijijwe uzi ko buriya robine igira agaciro amazi yabuze murabyumvishe ra robine igira agaciro iki amazi yabuze mugabo yigeze kunkubita ariko wa kane turi bujye mu iteraniro kwa gatanu twese turi abaririmbyi sinakubwiye ngo ihamagara uko ishaka Aburahamu yamuhamagaye itamukuye kwa se kamubwira iti fata umuhanda ushorere itanamurangiye karitsi yari bujyemo nago twaje ku ifishi ubugira ngo uko mwese mwicaye niko mwavutse ababyeyi bakoze ibirori gutese bamwe ni mu ngarandi abandi ni mu nguni ni mu kabari icy'ingenzi ni uko twaje ako mwavuze ngo amen mbega icy'ingenzi ni uko uriho nta bintu bibi bibaho nko kuvuka nabi ugashaka nabi ugatura ku musozi mubi wajya gupfa iyicara ubusa ugasengera mu itorero ribi ariko nabonye ikijya kiyokora umuntu ku munota wa nyuma mushumba hari igihe uvuka nabi ugashaka nabi wagira umugisha ugasengera mu itorero ririmo Imana ivugana nawe ikarenga kavukire yawe ikavugana nawe ijambo ry'ubuzima mushaka kumeza hano arango bitari kwa kane andaza hanze mu gitondo araza aransanga arambwira ati se ubwo yari umucuranzi nyine umusoriste aransanga arambaza ati mvada urajya kuririmba nese wowe urajya gucuranga arambwira ati ati rero ngwino tujyane ntabwo uri busigare hano imana igumugisha ariko ndanagacyura imusanze ntabwo ngusubize ese kutazanye amazi yo kuba nutinda ndakwakaje arambwira ati ndamubwira ni noneho winsiga reka tujyane mugabo mwiza ngo bise kuri moto turagiye buriya mu bintu byose utunze agaciro ni amavuta imana ntihamagarira abantu bwinshi
ahubwo ihamagarira abantu kibarimo mushumba uzayobore ariko Imana izabaguhembere bakereza uzagezayo ukabirata nk'iminyago savagos mana we tugeze muri korari perezida akora arambwira ati mama vaza muri korasi ndeba umugabo mu byuma ndamubwira nkishyiramo ingoma donc uko ribaruwa riraye ariko ninde muntu upfa kugera ku rwego rwo gutara kuri aka gatuta karatojwe nishyiramo ingoma nawe arambwira ati se ndashyiramo ingoma ntazi korasi uri butere ndamubwira ko se washyizemo ingoma ko amakorasi ari inge uyafite ubwo uko twaraye niko twaramutse subu yose ndayanywera rimwe nza kwibuka ko umugabo ari imari vuga ngo ni imari se hari umuntu ubirwanyije hano se sano harimo abakobwa bari he mumanure isugi nizihagarare nuko ndamubwira nishyiramo ingoma se mwamba bariye mukangurikira koko yesu we mushumba sambiri uzi ko zigeze ndamubwira nishyiramo ingoma arambwira ati sinshyiramo ingoma ntazi ko warasi uri butere nza kwibuka ko umugabo ari imari navuga nti nubwo tubanye nabi ukaba umpata ku ikabure ya moto have nanjye nikura hashaka ikorasi ndi bugukubitiremo numva imana imbaye hafi irayima ebana y'amavuta intambara zitabayeho wavuga iki wavuga ko warwanya uruhe rugamba ngeze mu bitero mpindukirira umugabo mugabo atagukubise wavuga iki ariko sha wavuga ko warwanya uruhe rugamba mana nikoresha abasivili mushumba we gukubitira umugabo mu bitero buriya umuntu upfa ataririmbye apfa nabi nanone ariko tuvuge ngo amena kwimba n'imana imana yahaye hashimwe uwiteka we ututabaye ifarashi n'uwo yari ihetse ariko itaracika yari atararirimba bintu mbishyira mu muziki ibitero yewe we atagutaye atagukubise ataguciye inyuma utamenya aho konte ya buri wirengero mbishyira mu muziki bijyamo kumbi kwakunda abakristo muba mwicaye aho rero buriya imana irabakunda cyane mbega mumeze nk'abaturage bayo uko ubona kagame akunda abaturage ni nako imana ikunda abaturage bayo mbega tuvuge ngo amen none kubera ukuntu iyo mwicaye aho ngaho nyine umuntu wese aba afite aka kadodani donc ubuhanganye n'ibyawe navuga ngo atagukubise atagutaye atakwicishije inzara ataguciye inyuma atakuzaniye virusi ibintu nk'ibyo byose birareberera ko ninde wasakuwe uzarire wenyine wajya kubona ukabona bizamuye amaboko ngo mama va ngwaho hatinde we ngwaho ngwaho yeyeye navuga ni burya ya nzira ifite abagenzi have nkomeze si wowe wenyine ngo baragutaye hari uwatawe muri mirongo ine amezi atatu bagiye induru wayivugije mwakwambaye ko abatayeri baharisha itonde bagutabagure udoda si busirifira sinawe ushyiraho koronero baraguhererekanya byutse none wowe ugiye gusenya urugo kuri mesaje ngo bamuhamagaye ngo uyu jane n'uwayo ariko ubundi warasaze ubu ufite ibisazi bingana iki ni igisenge waje wikoreye hari amadirishya giriyaje wazanye ntiwazanye ivarisi ugikuba umwate ku ibuye uvuga uti mana wankura inaha ukambabarira ukampa umuntu wenda niyo namwitirirwa gusa none ugezeyo uwo nguwo ureba ni umuntu imana yaremye udahari mama
numuntu imana yabanje gutekerezaho muri biro yayo iravuga ngo nyuma yo kurema reka ndemo umuntu asena akoka uwo ni umugabo usa n'imana none rero ukuntu abagore twiryagagura twabice tukabicikiriza tutararemwe imana yiremeye mbere nta bintu byinshi no gukubita mikobo yisente mukanda ashyira uburoso mu mutwe yicira mu gihe twebwe tumaramo amasaha nka 20 munsi kugira ngo uzasohoke ni intambara ni ukuri imana nihijura abagabo nge sinzaburana bagerageza kubaha imana mu buryo bushoboka baramutse bazuminza agaciro bafite uzi kugira ngo imana yicare gushyire mu bitekerezo bwe ngo rekandemo umuntu asena ikagire mu mutwe ikireba ikarema ibizigira ikireba yashyiraho amaguru ikongera ikavuga iti wa muntu burya turasa umugabo uzarimbuka zihangana ashye uzihangana ushye kabisa wambwira ngo manuwe piriya niki niki kintu cyaba kikurimbuye koko uvugishije ukuri inda y'amezi 9 batwaye sesha icyuma kibaga bagushyizeho sewe kwa muganga hano harimo abaganga ntimufashe indembe simufashe indembe bakunkorere mu ntoki niko ntago dufashe indembe nta mugabo ucana imba buriwe ntiyakoropa nimba babagaruzayo badukoye simbizi ntashakwatsa muziko ntiyajya kuvoma turabafasha koko hari igihe rero usanga indembe ebyiri zibana sema mukunda inkuru murabona ko murimo kunshuka kandi ntahakuri ishuri ndaryiga ndashimira imana ko ikigira itangiro kigira n'iherezo nugamburura mu makuba gukomera kwawe zero zero hari amakuru dafite mukunda kureba imikino nyine imikino abiruka abasiganwa abasimbuka imigozi donc ano masiporo buriya mu bintu nkunda amasiganwa wari wabona iyo abantu bari bwiruke bari buhagurukire kuri stade i Remera bakaba bari buruhukire wenda nk'inyamata reka bariho dufata hafi wigeze ubona umusiporutifu wabuze umukomerezi mubwirizwa mu cyongereza dushaka umusemuzi wigeze ubona umuntu wiruka abura umukomerezi guhera aho bari butangirire vuga ngo guhera mu itangiriro abakomerezi barahaba uwiruka abahanganye n'igihe bazahabwa imvune niye ariko umutima uri ku bintu bibiri guhabwa umudari guhabwa agaciro mu gihugu adasize umuryango akomokamo wampereye imana icyubahiro ko ibintu byose bitwigisha ahera kuri stade kandi uvuze ifirimbi nawe abaregeye babaha umwanya wo kwitegura ngire ngo murabireba uyu muntu ukomera ntago muri bwirukankane njye mbwiriza abantu bakuze umuntu ukomera muri buhagurukane kuri stade induru arayiguhera aho watangirishye iyo komera bosco komera jamba komera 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 ahagaza turebe kuzabishobora iyo wowe urakiruka kuko ni wowe uzi ingororano uzahabwa agaciro k'imvune ni wowe ukasi ariko ntuzabuze uvuze induru kuyivuza kandi ayivugiriza i Remera akaba ariho asigara ukagera sonatibe ugasanga abasonatibe nabo bakwiteguye sugo muri hano santere umuhanda ubupakiye inyanza bati yo uracyari uwa mbere ye nubwo aririmba arashaje ye uhagaze kwiruka cyangwa urakomeje iyo ugeze wamubona yarize ntiwamubona rushome iyo komera komera urakirukanka we ariko nubwo bagukomera wowe ugise gute urakomeje iyo ugeze aho amasiganwa arangirira ikintu nabikundiye inyuma y'abiruka abo butabazi haba mbira